Man, aka ngaka twese kakabaye katubera isomo, sibyo? Kakabaye katubera isomo, tutagendeye ku matorero, tutagendeye ku madini, tutagendeye kuri famille, tutagendeye ku bantu. Ariko ntukajye wishimira kumva abantu bakubwira ngo harera Imana, amadini n'amatorero, ngo harera Imana, harera Imana. Man, harera Imana ngo nimubyare, mwororoke, mwuzure isi. Why wuzure isi, bro? Why mwuzure isi? Ariko muyihe se? Man, isi yawe, ujye umenya ko isi yawe ni aho ngaho ufite ako gapuretuma, ako kabanza ufite, ako kazu ufite, ako gasambu ufite, niyo isi yawe igarukiye. Wenda nukora cyane, nushyiramo imbaraga, nupushinga, uzabona indi si. Ariko today isi yawe ni aho ngaho ugarukiye, sibyo? Ibaze, uracyakodesha, nta nubwo uragera ku rwego rwo kwigurira inzu, niba yaba iy'amabati abiri cyangwa amabati atanu. Ariko ngo nimubyare, mwororoke, mwuzure isi. Muracyagendera kuri cya cyizere cya kera, man, ngo harera Imana. Ibaze, ngo harera Imana. Iyo numvishe umuntu yise umwana we ngo harera Imana, njye mba numva ari ikibazo kigikomeye cyane, kubera ko ni imyumvire ugishyira mu bantu. Harera Imana kubera iki? Why utakora ariko ukaba ari wowe urera? Nibyo, wenda ntabwo mpinze Imana, kuko Imana niyo idushoboza ibintu byose. Ariko niba uzi neza ko uzabyara umwana, ukamushyira, ukavuga ngo harera Imana, ndabizi neza ko Imana ntabwo izajya kukwishyurira minerval, ntabwo Imana izajya kugura T-shirt umwana wawe, ntabwo Imana ariyo izamanura, ntabwo Imana izamanura amanu muri iki gihe, no. Ahubwo, man, wowe managinga ibintu byawe, sibyo? Wigendera kuri pressure y'amadini n'amatorero, wigendera kuri pressure ya famille, ngo ariko si ngo kutaduha umwuzukuru, ngo kutarabyara, ngo bite ubundi wowe, ngo ubona ngo uri muzima, ngo wuzuye. Niba utari muzima, uramaze. Kandi Imana, abo bantu bose bagushyiraho icyokere, bakubwira, bavuga ubugambo ngo ntabwo ubyara, ngo kutari kubyara, kutari kuduha umwana, wari ubizi se ko iyo umaze kubikora, sibyo, iyo bitagenze neza, nibo baguha urw'amenyo, batari basuye, yabyaraga biki, yabyaraga abana bo kwandagaza? Kandi wibuke nibo bagushyiragaho pressure, abaturanyi, abaki, ati se kudatanga umwuzukuru, kutaduha umwana, No man, wowe kora plan yawe, wowe menya ibyawe, man, wowe ukora cyane, ureke kwita ku magambo y'abantu. Akantu uyu munsi nari nje kuvuga, abantu nyine benshi bajya bibwira ngo tubyare, twororoke, twuzure isi, niko birivuga. Ariko se mwasomye amagambo akurikiye hepfo ngo twororoke, twuzure isi? Ako kantu cyane cyane niko nshaka ko tugarukaho. Twororoke, twuzure iyihe se? Niba nzabyara abana batatu, umwana wanjye akaba ataza gucukura ikijumba mu kwawe, umwana wanjye akaba atafatira lunch saa sita iwawe cyangwa iw'abandi, cyangwa umwana wawe akaba atazi iwanjye saa sita amishije ngo aze atere intambwe ave iwanyu, arebe igipangu, aze arye iwanjye, ugiye kuzura iwanjye, Imana, ugiye kuzura mu isi yanjye, kandi nawe ufite isi yawe. Iyo si yawe urimo niyo bakubwira kuzura isi. Ufite wowe ni urwo rugo rwawe, ni aho ngaho ubaye, ni ako gataka kawe, niyo sambu yawe, niyo si. Man, rero abantu ntibakajye bababeshya ngo tubyare, ngo tworoke. Ibyo ni ibya kera. Kera umuntu yabyaraga abana, n'abo bana batanu ugasanga afite nka hegitari 10 z'ubutaka, cyangwa se afite izo nka, afite iyo mirima, yagize gute, akabagabagabanya. Ese uzabyara umwana, man, ufite inzu y'amabati 15 cyangwa 10, ifite ibyumba bibiri na salon gusa, urumva abo bana, nubyara abana batanu cyangwa batandatu, abo bana se urumva uzabaha iki? Mujye mushyira mu gaciro, man, mujye mushyira mu gaciro. Reka iyi video uyisharinge, man, niba nta mutima mubi, iyi video igere ku bantu bose. Dukwiye guhinduka, dukwiye guhindura imyumvire, cyane cyane urubyiruko. Urubyiruko dukwiye guhindura imyumvire, dukwiye guhinduka. Ibaze, uyu munsi wateye umukobwa inda, ejo wateye undi mukobwa inda, ejo byagenze gutyo na gutyo, kabishwa na leta wenda yarashyizeho na biriya biboro byo gukingira abakobwa, byo kugira gute, nubwo wenda njyewe nemeranya nayo cyane. Ariko se batabikoze ubundi bwo? Ibaze umuhungu umwe kugira imyaka 17 umaze kubyara abana babiri. Ibaze umukobwa ko ufite imyaka 15 umaze kubyara kabiri. Can you imagine ako kantu, man? Nibyo kuko ndumva ko urimo uragerageza gukurikiza rya jambo ry'Imana bavuga ngo mubyare, mwororoke, mwuzure isi. Ariko se niwuzuza abantu isi, bakabaho bishwe n'agahinda, urumva bitarutwa nuko wabyara umwe ukamurera, cyangwa ukamwitaho, cyangwa babiri? Guys, reka iyi video muyigeze kure, muyisharinge, mukore subscribe. Dukeneye kuzuza 2000 by'abasubscribers ahangaha kuri YouTube. Mujye kuri Facebook, mujye kuri nani, Instagram, mudufollowing, twitwa King B24. Mujye ku TikTok, mudufollowing, twitwa King B24. Murakoze cyane cyane. Inama nziza zungura, kungurana ibitekerezo ndetse n'ibintu byubaka, byose byose muzaba mubisanga hano kuri King B TV. Murakoze.